Ibyo wakoze uwabirata n'ibyo uzakora uwabiranga, byamara iminsi itari mike yehe. Kukuvuga si ukukurata, n'imihigo y'ibyo akuranze yoyo. Mubyeyi mwiza, turagukunda. Mubyeyi mwiza, turakwemera, kwemera, kwemera. Uzahora umurikira abandi yo. Abadukurikiye ku Murage Online TV, turabasuhuza ndetse tubaha n'ikaze, tunabifuriza kandi umwaka mushya muhire w'2020. Njyewe uyoboye iki kiganiro nitwa Umurungi Sonia, nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye Naryo François. Tukaba turi kumwe kandi n'abatumirwa ahangaha, batangira nabo batwibwira. Banyitira Dukunda Ivan. Banyita Ingabire Mili Roxane. Ego, abangaba akaba ari bo batumirwa dufite, kuko twabonye bafite indirimbo baririmbye bifuriza umukuru wacu umwaka mushya muhire. Ngira ngo mbere y'uko baturirimbira live, kugira ngo tumenye koko ko aribo bayiririmbye, reka dusabe kuri tekiniki babanze badushyirireho agace gato twumve. Ibyo ukora biratureba. Ubundi mujya gukora iriya ndirimbo, gahunda yabajemo gute? Igitekerezo cyaje gute? Twifuzaga kwifuriza umubyeyi wacu umwaka mushya muhire, kuko ni ikintu cyatujemo, twumva turakunze cyane kumwifuriza umwaka mushya, tunongera tunawumwifuriza nanone. Nk'umubyeyi wacu hari byinshi yagiye atwigisha bidutera tugira ishaka yo kumuririmbira no kumwifuriza umwaka mushya. Ego, ngira ngo muramwifuriza umwaka mushya. Ese murifuza ko yongera kubayobora? Ese ni iki mumusaba muri iyo ndirimbo? Birimo mu byo twaririmbye. Twari dufite umunezero cyane bivanye n'uko twamusabye ko yatuyobora, arabitwemerera. Nanone turakomeje kubimusaba, kuko hari byinshi twifuza kugeraho. Byinshi twabigezeho, ariko hari na byinshi twifuza kugeraho, nko muri Vision 2020 byaba bisigaye n'ibirushirije ibyo twifuzaga, twifuza kuzabona ku mubyeyi wacu adukorera. Yego. Hashize imyaka 3 iyo ndirimbo mwifurije umukuru w'igihugu yashyizwe ahagaragara. Ese muri iyo myaka 3 mwatubwira mu magambo magufi ibigwi bikubiye muri iyo ndirimbo, mbere y'uko mwongera mukayiducishirizaho n'abandi bakayibona? Ibigwi byikubiye muri iyo ndirimbo harimo umurimo, hakabamo uburezi, hakabamo ubuvuzi, ndumva ari ibyo. Mubizi, umukuru w'igihugu Paul Kagame hari imyaka ashigaje yo gukomeza kuyobora u Rwanda, kandi mu banyarwanda akunda cyane ayobora n'urubyiruko murabizi yuko rurimo. Muri iyo myaka isigaye, niba ntibeshye 4, ni iki mushobora gusaba umukuru w'igihugu kuba yakwibandaho cyane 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 kirebana n'iterambere ry'urubyiruko? Bire Roxane, ndagira ngo utubwire neza mu myaka umukuru w'igihugu ashigaje kuyobora u Rwanda, imyaka 4, urabizi, ni iki usaba umukuru w'igihugu kugira ngo akomeze guteza imbere urubyiruko rw'u Rwanda? Murakoze. Ikintu njye numva namusaba cyane, ni uko iyo abanyeshuri barangije kwiga, bajya bagera igihe bakajya gusaba akazi, hanyuma bakabasaba experience y'akazi, ugasanga ntako bigeze bakora. Ndagira ngo musabe cyane kuba bazajya babagenera ibintu iyo bari mu vacances, bakabagenera emploi de vacances, hanyuma bagakora, nyuma bazajya gusaba akazi iyo experience bakaba bayifite nabo ko bakoze ahantu runaka. Ikindi numva namusaba ni korohereza urubyiruko iyo bari gusaba inkunga. inkunga mu gihe cya bagiye kwihangira imirimo. Murakoze. Nabivuze dutangira iki kiganiro ko abangaba bahimbiye indirimbo umukuru w'igihugu bamwifuriza umwaka mushya. Reka rero twumve koko niba aribo bayiririmbye, baturirimbireho nibura agace gatoya. Mwaka musha mwiza, mubyeyi wacu ufite ubuntu bumwe buranga umuntu, ariryo banga ryihisha abandi benshi. Uzanesha ingoma ibihumbi, uzasakara Afurika yose, isi yose, maze ibimenye kuri ndatwuka bidashikirwa. Murakoze. Wow, indirimbo nziza cyane, ni nziza cyane. Mwifuje kuba indashyikirwa ndetse agakomeza akaba indatwa hose, yaba muri Afurika ndetse no ku isi hose. Cyane. Wow, byiza cyane. Abanyarwanda rero tubifurize mwese umwaka mushya, ndetse muzaburye ntuzabarye. Turabakunda cyane. Umurage Online TV, mukomeze mudukurikire. Ciao.